perezida wayibuka hano mu Bubiligi de sa ndagushimiye kuba uduha ikintu kiganiro nyuma y'iyi evenuma y'iki kiganiro yo kukwibuka ku nshuro makumyabiri n'umunani jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda akaba ari igikorwa cyateguwe n'abakodesha jenoside yakorewe abatutsi batuye muri charoix bafatanyije nayibuka hano mu Bubiligi ndetse n’ambasade y'u rwanda umumaze kuvuga ijambo mwiyadresa kuri ku mbaga y'abantu bari hano mwatubwira muri make icyo mwavuzeho mwanyine uwanye urakoze mpaburo nk'uko bivuze twaje hano kwifatanya n'abandi banyarwanda batuye muri umujyi wa shaharawa ndetse n'umujyi na vila ya shaharawa nyine kwibuka ku nshuro makumyabiri n'umunani jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda muri mirongo icyenda na kane mu ijambo rero muze gusangira twari kumwe hano muri iki cyumba ni uko ntiwabanje gushimira nyiri ubutumire baduhaye no kuba barifuza ko tuza gufatanya nabo uyu munsi nko kwibuka nshimira by'umwihariko aba bose hano muri mujyi ariko n'ahandi cyane cyane abaduha ubuhamya muri bihe byo kwibuka kubera ko nkeka ko ari ikintu kiduha natwe umukoro kugira ngo dufatane na kugira ngo dukomeze kuvugisha ukuri ku byabaye kandi tunabwire n'abandi ingaruka zishobora kuba batitonze ngo bakurikirane neza ibikorwa muri ibyo nyine birimo gukorwa hari ibikorwa bimaze imisiba hano mu birigi bimaze ko ahantu habiri aho hari abantu bajya ku nzibutso zashyiriweho. nyine abazize jenoside yakorewe abatutsi ariko akenshi ibitekerezo byabo byabaye bagiye batanga mu minsi yashize ugasanga ari abantu by'ukuri batemera iyo jenoside twasabye uyu munsi ariko mu by'ukuri twamaze no kubikora ayo makumyabiri arebwa n'icyo kibazo kujya ashishoza akareba abifuza kuza kunamira abazi jenoside yakorewe abatutsi imbere y'izi nzibutso badukiriyeho kugira ngo bitaba ibintu byo kwiherurutse tukaba rero twishimira ko n'abandi bafashe amagambo bagiye bagaruka kuri iki kintu bigaragaza ko cyateye giteye impungenge abacitse ku icumu benshi tukaba twizigiye ko ubuyobozi bwa ya makumyabiri ubwo bwayo makumyabiri ingamba zikwiye mwagarutse ku bapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi mu buryo buri sipesifik bwahinduye isura mwajya icyo mubwira mu buryo bwimbitse guhakana jenoside yakorewe abatutsi mu by'ukuri no mu zindi jenoside nk'iy'abayahudi cyangwa se n'abaminiyeni nayo umuntu ashatse yayivugamo bikorwa mu nzira nyinshi icyo twe twabonye ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi ni uko hariho abumva ko yakwemerwa hari ibindi byiyongereyeho cyangwa se yakwemerwa mu bihe bimwe na bimwe gusa ibyo rero binyuze ukubiri n'ukuri ari ukuri ko abacitse ku icumu bahora batubwira buri munsi byabaye ariko noneho ni mukuri ku byatangajwe n'imanza n'inkiko harimo inkiko mpuzamahanga harimo inkiko z'ahantu mu birigituri harimo n'inkiko zo mu rwanda birumvikana tugomba duvuga yuko icyaha kiba cyabaye kikagaragazwa ku bigo budasubirwaho gikwiye kwemerwa uko kiyagaragajwe noneho abazize icyo cyaha bakajya bibukwa nta bindi bigenzeho nta bindi bashyizeho nta bindi bibongeho cyangwa basabye ko bibaho kuko icyari cyarabaye abagikoze barahari abagikorewe nabo baritabarukiye ariko imana yashinze akaboko harabarokotse nibo nibyo tuba twumva muri iyi minsi yo kwibuka ntibikwiye rero ko twavanga abavuga ibyo babayeho biboneye n'amaso n'abandi ba basa nk'uko byavuzwe ahangaha muri iki cyumba bashaka gukora politiki cyangwa ibindi bitwa jenoside ntabwo jenoside ari umupira wa politiki ntabwo ndetse nta n'ubwo ari n'amateka n'ubwo ifite amateka yayo ariko ikiheho ubwacyo nta mpaka zakwiye kuba zikigibwa wabaye umuvugizi w'urukiko rwa rahe ubu munyamakuru uri kandi uracyari no mu itangazamakuru mu buryo bwagutse uyu munsi perezida wayibuka Belgique hari egisperiyanse ufite nshaka kumva iyo abantu bagerageza kuyobya amarari kugira ngo amateka yemewe na nasiyozime ni isi yose bakoresheje wabivuze neza na ambasaderi seba shongoriye abigarutseho bakoresheje igihugu batuyemo bakoresheje ubwene bafite aho ngaho ku isi hose birimo birakoreshwa na hano mu biryo ndashaka kumva icyo bivugaho sagaga ngira ngo icyo ntagarukaho mu byo navuze mbisubiremo ni uko ibuka mpagarariye muri iyi minsi igamije ibintu bibiri icya mbere ni memua kwibuka na jisitisi ubutabera mu by'ukuri ibyo bintu byombi birajya n'uvuzi akazi nakoze harimo cyane cyane ko k'umuvugizo urukiko mpuzamahanga kimwe mu bintu ubucamanza bumara ntabwo gusa uguhana abantu n'ubwo nabyo ari ngombwa no kwamagana icyaha nubwo nabyo ari ngombwa ariko ikindi kintu gikomeye ni ukugaragaza ukuri kubera ko abacamanza bafashijwe n'ababunganira abaregwa ndetse n'abaprokureri abashinjacyaha baba barafashe igihe ni abantu bahanga bayoboye mu mategeko bakumva buri ruhande bakareba icyo amategeko avuga ku bintu biba byarakozwe bagatanga umwanzuro w'ikintu bavuga bati ngo iki cyaha cyakozwe ngo uyu wagikoze nguyu wagikorewe niyo mpamvu navuze ko tuharanira ubutabera tukanaharanira no kubaha ibyemejwe n'ubutabera kuko nicyo ikintu nyine gishobora gutuma abantu dutera imbere ntagire n'umuntu uvanga abantu yitwaje ibintu bidahuye n'icyaha cyakozwe tukareba gusa abo icyaha cyafashe bahanwe n'icyaha tukanamenya noneho n'urujya urukiko rwavuze kubakorera icyo cyaha aba ari bo ngibyo ibyo tugomba kugendera ngubwo ubutabera noneho ubu natuma twibuka ba bandi tukubaha tukunamira memuware y'abagize icyo cyaha ntiyekare ko abantu bose mu byo bifuza gukora niba ari ubushakashatsi niba ari ukwiga ku mateka nta na kimwe kibujijwe muri ibyo ngibyo ariko hakitwararika icyo kintu cyagaragajwe nk'ukuri binyuze imbere mu maso no mu ntoki z'abahanga amategeko ari abacamanza araburanira abaregwaga ari kandi n'abashinjaga abakekwa icyo cyaha murakoze cyane besi isagaga ku bw'iki kiganiro ukomeze mugire ibihe bituje byo kwibuka urakoze nawe mpabure nkifurije ibihe byiza byo kwibuka bituje kuko nzi ko ukomeje gufasha abantu aba ari abo muri kumwe ari n'abo mutari kumwe ubagezaho ibyabereye aho nyine abantu babibukira akazi keza kandi nugenda ushimire ako kazi udukorera twese murakoze